da komeza rero gahunda yo gusenga twiriza ku biri kwa gatatu kwa gatanu kugira ngo tukomeze tube mu ijambo Yesu ubwe yavuze ngo mu gihe cy'iherezo kugira ngo muneshe mukwiye kuba mu mwuka wo gusenga ubudasiba. Ibi rero ntabwo ari ijambo gusa ukwiye gusoma nyuma ukaritereraho nimba uri umukristo, ukwiye kuriha agaciro karyo, cyane cyane nimba uri umukristo wo mu gihe cy'iherezo. Ubwo turabizi ko ibimenyetso biratwereka ko tugeze mu gihe cy'iherezo. Ariya muri Luka 21 umurongo wa 33 tugeze kuri 36. Luka 21:33, ijuru n'isi bizashira ariko amagambo yanjye ntazashira na hato. Ariko mwirinde imitima yanyu ye kuremererwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'isi, uwo munsi ukazabatungura kuko uzatungura abantu bose bari mu isi yose umeze nk'umutego. Nuko rero mujye muba maso musenge iminsi yose kugira ngo mubone kurokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu. Amen. Amen. Nuvuga ngo umuti umwami Yesu aha itorero ryo mu gihe cy'iherezo ni ukuba maso mu murimo wo gusenga. Kuba maso mu murimo wo gusenga. Benshi rero uwo murimo warabananiye. Bamwe biraborohera kuba mu materaniro, ariko kuba mu murimo wo gusenga birasaba determination ikomeye, birasaba kumaramaza. Kandi si ukuvuga ngo ni ukuba wabuze umwanya. Ushobora kuba ufite umwanya ariko bikakunanira gusenga. Kubera iki? Kubera ibitiro turabona ziriya nzugi. Turakomeza uyu munsi turebe ziriya nzugi, ariko mumenye ko inzugi mu bisobanuro byazo hariho kuba inzugi ni symbole de pouvoir, yerekana pouvoir, ubutware, imbaraga. Iyo yavuze ngo uri Petero ibuye, kuri urwo rutare nzubakaho itoro ryanjye, amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Naye marembo tuza kubibona. Donc ce sont les pouvoirs de l'enfer, les pouvoirs, imbaraga, ubutware, ubushobozi. Ni ukuvuga ngo itoro ry'Imana hari ibyo rizagenda rirwanana nabyo. Rero ntabwo dushobora kunesha amarembo y'ikuzimu, uvuga ngo ubutware bw'ikuzimu, ubutware bwa Satani, turangaye mu murimo wo gusenga ibishoboka. Nubwo twaba mu materaniro yose abaho yo ku isi, tukava mu materaniro yo muri Koreya y'ibiterane mpuzamahanga, tukajya mu materaniro yo mu Bufaransa, yo mu Amerika, naye ntabwo ari byo bizaguha kunesha. Iri jambo umwami wacu yaduhaye nirwo rufunguzo rwo kunesha, ngo musenge ibihe byose kugira ngo muzabone imbaraga zo guhagarara mudatsinzwe. Kuko iri jambo yarivuze amaze kuvuga ibimenyetso byo mu gihe cy'iherezo ukuntu kizaba kimeze, aricyo gihe turimo mu bisanzwe. Haleluya. Hanyuma muribuka mu ntwaro z'Imana, Abefeso 6:18, ni intwaro zitandatu. Amen. Haleluya. Iya karindwi mwigeze mumva bayiha ikigaragaza ngo mukenyere ukuri. Ukuri baguhaye symbole ya ceinture, utwara ingabo yo kwizera. Kwizera baguhaye ingabo,
byose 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 inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana amasengesho umuvuze aricyo bavuze uvuga ngo intwaro ni zitandatu esheshatu amasengesho ariyo ya karindwi impamvu yo batavuze ngo mwambare ibi n'ibi niyo masengesho muze mubyumva nuko amasengesho niyo ahetse ziriya ntwaro zose wari esheshatu mwabibise nuvuga ngo ibintu byose wakora bidashigikiwe n'imbaraga zo gusenga ntabwo uzabasha kunesha Satani. Amen. Mutware inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana nta masengesho rihinduka nka disikuru. Rihinduka gusa nko kuganira. Niyo mpamvu uzumva amatora mwamwe baravuga ngo ngo reka duhamagare guhageze ko duhamagara umukozi w'Imana atuganirize mwe mubyumva ibyo ni kuganira nyine ijambo ry'Imana ngo ari kuganira Imana yagwa icyubahiro amen ntabwo ari kuganira mwumva iyo mvuga cyagiye hano iyo hageze ko umvuga butumwa cyangwa umwigisha w'umunsi ahaguruka Rati ikatwakira umukozi w'Imana uyu munsi atugezeho ikimana ishaka ko twumva ariko ari amatora amuvuga ngo hageze rero ko duhamagara ngo bari muri saro bari baraganira no ijambo ry'Imana ngo ari kuganira no ijambo ry'Imana ni intwaro muzini intwaro ariko twabonye ko byose intwaro zose kwaresha eshatu masengesho twayavanye munsi ibyo cyo karindwi ziriya intwaro zose kwaresha eshatu zihetswe n'amasengesho niyo mpamvu bavuze ngo mukenyere umushumi w'uko ukuri sibyo mutware ingabo yo kwizera sibyo ziriya ntwaro zose murazibona inkota ariyo jambo ry'Imana byose bifite sembole yabyo nk'uko umusirikare w'umuroma wikwije intwaro Pawulo yamurebaga ari muri gereza akamubona noneho akabijyana mu mwuka akabona ko nawe umukristo nawe n'umusirikare ariko amasengesho ntiyavuze ngo mwambare ishati ariyo masengesho muri byumva ngo musenge usengere mu mwuka ibihe byose no mu buryo bwose bwo gusenga ariko ngo kandi ibyo mubibere maso utuza rero n'ijambo ry'umwami Yesu ngo ibyo byose mumaze kubibona abo mu gikerezo mukaba n'ibimenyetso byose bivugwa n'ijambo ry'Imana ngo musenge udasiba ngo mubone imbaraga zizabashisha guhagarara c'est à dire sans prière nta masengesho pana amasengesho gusengera umugati ngo bana muze dusenge mwana turagushima ku byo kujya duhaye ayo n'amasengesho dusenga buri gihe cyose yo gushima Imana ko dushima Imana muri byo muri byose ushobora gushima Imana ko wageze hano amahoro ushobora gushima Imana ko wabyutse amahoro ushobora gushima Imana ko yaguhaye ibyo kurya ushobora gushima Imana gushima Imana ariko aya masengesho avuga hano ntabwo ari ayo ni amasengesho ari muri domaine ya combat spirituel nanjye turuvuga uyu munsi spiritual warfare niko yita mu cyongereza nambare mu mwuka niyo tugira tuvuge ariko ni continuité ya zanzugi manishimwe haleluya bibiri avuga ngo imana bamwe yabaye kuba intumwa abandi kuba abanuzi abandi kuba abavuga butumwa bwiza abandi kuba abungere nabigisha kugira ngo bagire gute en vue d'équiper les saints kugira ngo bahe abera ibikenewe kugira ngo bakore umurimo w'umwami abyise bari babita les cinq ministères don bari abantu batanu intumwa umuhanuzi umugabutumwa umungeri no numwigisha cyangwa umushumba n'umwigisha
abo bafite inshingano zo kwekipa les saints ariya iyo mkiyo kubimenya nimba turi hano se pouvez équiper nakindi imana yaduhamagariye tubaye equipments ah so we are here to equip you uriyano kwano tubahe ikoresho abifeso gatandatu cumi cumi n'umunani itongera tugenda abifeso kane cumi na rimwe cumi na kabiri okay ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi ntibikomeza mu mwami bashaka kwikomeza mu by'isi kwikomeza amafaranga kwikomeza mu mwanya arimo kwikomeza muri ibi n'ibi n'ibi niyo mpamvu rero satani rero abakubita hasi baguma mu ntege nke nibamenye n'iby'ubwami bikaba kure yabyo wabibise ngo mwikomeze mu mwami no mu mbaraga ze nyinshi ukomera kwawe nako kuri mu bintu by'izi wowe mu Kristo ukomeza kwawe kuri mu mwami Imana ihabwa icyubahiro kubera ko baratubwira ngo abo turwana nabo saba inyama n'amaraso wowe wabwira dayimoni ngo dayimoni genda agiye ni miliyarderi yabyumva si byo eh oh. dayimoni genda ndi dokiteri hacyo yibwiye dayimoni genda mfite ibiro ijana hacyo yibwiye no rero abo turwana nabo saba inyama n'amaraso bisaba rero ko twikomeza mu mwami no mu mbaraga ze nyinshi kuko niho hari insinzi wabibise rero niyo mpamvu batangiye ngo mwikomeze mu mwami no mu mbaraga nyinshi ariko niwishuka wowe mu Kristo ukajya kwikomeza mu bindi wowe umaze kuneshwa n'urugamba intambara yo kujya mu ijuru yamaze gutsinda amen aleluya umuntu ufite ubukire ku isi kurusha abandi bose muri uyu mwanya ari byo ushaka kuvuga ku byerekeye n'ibi byo kwikomeza mu mwami abantu bakajya kwikomeza mu bindi uwitwa Elon Musk uriya yakoranye na Trump muri kampanye ye akaba yaramuhaye na ministeri itari hari akayikereya kubwe ministeri yo kureba ikintu cyose kitinjiza agihagarikiwe ngo agarure amafaranga menshi kuri leta niko kazi iyo ministeri ntabwo yari ihari yarayimuhaye ati wa kazi kawe no kugenda ukareba iyo uhita coupe budgetaire ese aya mafaranga ajya hariya yungura iki agarure leta amafaranga menshi ashoboka urabyumvise uriya mugabo rero ni we nyiri ya ex Twitter uni ex Twitter iriya yakera itwa ex niye ni we nyiri amamodoka electric ya Tesla afite na kompanyi ijyana abantu mu rukerarugendo mu kirere SpaceX bivuga ngo niwe l'homme le plus riche maintenant uriya niwe mukire ku isi yose umunsi uriya rero ari mu ngorane mpana z'amafaranga ari mu ngorane ingorane izi ingorane ariwe arebaza impamvu y'ubuzima kuko aravuga ati ngiye navukiye mu muryango w'abangirikane papa we yari muri abazungu ba apartheid ba Afrika y'Epfo murabibuka abazungu bari ya muri Afrika y'Epfo nyina ni umukanadien yavuga Afrika y'Epfo akuri Afrika y'Epfo ababyeyi be bari aba anglikani bakabajyana gusenga we nabo bavukanye nabo bavukana kuva ngo yakuriye rero mu idini ya anglikani Sunday school arayizi noneho babiragera noneho baradivorsa papa we na mama we abo bavukana bashima kugumana na mama we agumana na papa we ariko uko akura agenda abona papa we ibyo babwiraga by'Imana nuko yitwara ntaho bihuriye bavuga ati iby'Imana ntabyo rero
none papa we amumenya neza anamenya ko we nari ari we ntandaro yo gutandukana na nyina ti yamana rero batugenaga kutwigisha mu rusengero ti narerebye ndasanga nta mana ndebye muri papa muna nta mana kubico giye ratandukanya ajya kwiba gira ubuzima bwe aba muri Afrika y'epfo ajya muri Canada ko nyina numu canadien hanyuma imana batandukana gutyo nubwo ngo imana kuri we ayishira ku ruhande kwitabaho ahubwo we afata inzira yo gushaka kuba umuntu ukomeye ku isi yari afite ubuhanga mu bintu by'ikoranabuhanga kuba ari umwana muto hanyuma ava muri Canada ajya muri Amerika ko yavuze ngo c'est la terre des opportunités yabita American Dreams ajya hariya arakora ibintu byinshi cyane aba miliyarderi nyine nk'uko bimeze muri uwo mwanya niwe mukire ku isi mu by'isi ni wa mbere hanyuma atangira rero kwibaza impamvu yo kubaho siko nta mana iriho kuko ababyeyi banjye iyo bambwiye ntayo nigeze mbona none se ko nzapfa rimwe bizagenda gute hari iki nyuma y'urupfu ese kubaho ni iki n'ugushaka amafaranga nimba ari amafaranga ni umukire wa mbere ku isi nibyo bita être en quête du sens niko babyita nshaka impamvu y'ubuzima ikindi kibazo rero nshaka kubabwira afite umwana w'umuhungu yinduye umukobwa iyo rero byaramushegesheje byamukubise hasi ejo bundi rero aravuga ati ese ubuzima bumeze gute nuva ko wibaza ko ibibazo yari amafaranga ubuzima bumeze gute murazi ko byagenze yahise aragenda gutya umva abafite n'abagare di corps sibyo hanyuma abona agatorero kamwe hariya nibazaga shoko ari muri California cyangwa ajya nuvuga ngo arihindura kugira ngo nibamenye ko ariwe nka Nicodemo ajya mugato apara mu itoro rya rindi abantu bose bajya agatoro gato cyane arajyamo cyumweru aricara hariya mu bandi hanyuma aravuga ati aba bantu bose n'abasazi kuba bari hano kuko nta kintu bakurikiye koko arakurikira byose n'ubutumwa uwo munsi rero hari umudamu bari bahaye gutanga ubuhamya ahagarara imbere ari atanga ubuhamya aramwumviriza ukuntu yahuye na Yesu byose kureba mu buzima bwo kwiheba arumva ngo uko avuga ngo akumva muri we hari ikintu cyo kirakoreka noneho birangiye aravuga ati nubwo ntavuga yuko Imana nayibonye ariko hari ukuri mu byo bavuga bari abantu ko bitandukanye na bya bindi papa na mama bajyanagamo nkiri umwana noneho aratangira rero inzira yo gushaka uko yahura n'Imana kugeza kuri isamba abwira ntarahura nayo ariko urumva ko yatangiye urugendo uriya mugabo iyo nashaka kubabwira amen none rero kuba uriya mugabo nyiriya bitakira ariyo ex umunsi Tesla les voitures électriques byose na kampani yo gutwara abantu muri space kuvisita niwe miliyarderi wa mbere ku isi ubu kumva ko nta mahoro afite kumva ko araribaza impamvu y'ubuzima
ko umva ko mu rugo rwe hari iki hari ikibazo umwana we umungu akindura umukobwa nibindi byose afite nibindi bibazo twe tutashobora kumenya yigeze no kwandika kuri Twitter ngo je numva nzapfa mu buryo butunguranye none umuntu aramusubiza munone se wowe nimba wumva ko urupfu ruzaza kagutwara wowe umaze kuyunga n'Imana numuntu nawe yashubije gutyo ariko urumva ko yabiha importance none nimba uriya Elon Musk afite ikibazo cy'ubuzima kandi ari umukire wa mbere ku isi muri isaha tuvuga 2024 kuki wowe umukristo wumva ko ukwiye gukomeza mu by'isi kandi n'ababifite ntago bakomeye so ongera usome urwandiko Paulo yandikiye Abefeso 6:10 umenye ko wibeshye soma uramukande ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi amen mukomerere mu mwami no mu mbaraga ze z'ubushobozi bwe bwinshi bana muri iki kintu gwezweho ni technology uriya niwe nyirite niyo technology urumva ntabwo yikomeza muri technology amafaranga niwe mukire wa mbere ntabwo yikomeza amafaranga none se wumva wowe wajya kwikomeza mu biki utikomeje mu mwami no mu mbaraga ze nyinshi ibyo rero nibishoboka udafasha amasengesho uyagire priority y'ubuzima bwawe Imana ihabwe icyubahiro. Imana ishimwe. Amen. Mwayumvise? Ubona iyo umuntu adafite amafaranga arashukika. Akibaza yuko amafaranga ayabonye yakemura ibibazo byose. Ariko urumva aba yafite siko bimeze. Afite ibibazo nawe. Hari ibintu bibaza ngo ningira amafaranga ameze gutya ngo bizabe yatunganye ngo ningera kuri biratunganye ni wamara kugera mu byo byose wibazaga ugasanga ntago byatunganye bayumvise kuko hari abandi babigezemo imbere yawe ariko ntago byatunganye niyo mpamvu Paulo avuga ngo mwikomeze mu mwami wacu no mu mbaraga ze nyinshi Imana ishimwe nijya jambo yavuze ngo uzanywa ku mazi yo muri isi ku mariba y'isi azongera kunyoterwa ariko uzanywa amazi igenda muha ayo mazi azahinduka muri we isoko idurubiza kugeza mu bugingo buhoraho nazanyoterwa kundi tuva nous avons une âme dufite âme soul donc nous avons une âme dufite ubugingo ntago ubugingo buhazwa n'ibintu bifatika twarakize ubugingo bwawe nibuhazwa n'ibifatika wayubise niyo mpamvu umuntu ashobora kuba ari ararya ibyo kurya akunda cyane akabijya yivovota kubera iki ariho aragaburira inda y'inyama n'amaraso ntiwagagaburira umuntu w'imbere ntiwagagaburira ubugingo bwe voye on peut être malheureux au sein des richesses nkuriya mugabo tumaze kuvuga rero icyo nicyo satani ahisha abantu nous avons une âme qui a besoin de Dieu dufite âme dufite soul dufite ubugingo bukeneye imana ijambo ry'imana niryo ribuhaza ubugingo bw'umuntu nyuma Yesu yavuze ngo naniyo jambo imana yahaye Mose ngo umuntu ntago azatungwa n'umutsima gusa ariko zatungwa n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana l'homme ne vivra pas de pain seulement ntago uzatungwa n'umutsima umutsima ni ukuvuga iki ibintu materiel modoka amazu ibiki amafaranga imyambaro mbiki amatelefone amasaha byose indege byose ibyo nibyo byitwa umutsima ntago bitunga umuntu birakemura ibibazo bimwe by'ubuzima ariko ntago ari byo ntego y'ubuzima Imana ishimwe haleluya amen Albert Einstein yaravuze amagambo mu busaza bwe mbere yuko yitaba Imana
yaravuze muri interview ba mu bagiye ko aba interview abanyamakuru bo muri Amerika ko cyo giye baga muri Amerika yahunze ubudagi bw'abanazi ba Hitler ko yari umuyahudi hanyuma baramubaza nk'umushakashatsi ukomeye cyane wateje imbere science baramubaza nimba imbaraga za science zizagerawizana zubaka isi ya mahoro yarabwiye ijambo rikomeye cyane arabwira ibi arabwira ngo ubushakashatsi science ngo iduha ubushobozi bwo korosha ubuzima ubushobozi bwo korosha ubuzima ayibise hanyuma avuga ijambo rikomeye ngo aravuga ngo science is not a liberator ntago science ariyo mukiza aba kandi ngo science ntabwo ariyo ntego yo kubaho ngo nuburyo ntabwo ari intego kandi ibyo yavuze nibyo kuko isi yateye imbere muri science na maurari maurari nayo isa mvuga mwe mukurikira amakuru murabizi biri hagati y'abanyaburayi n'abanyamerika n'uburusiya ntabwo ibintu bimeze neza mu buryo batinya ko bashobora kwinjira mu ntambara yakururira isi intambara ya gatatu y'isi yose ubu niyo dosiye ivugwa ku isi ni dosiye iriya ntambara ya Ukraine ko ishobora kuvamo intambara y'isi yose none si siyansi niba yifite tekinoloji niba yifite none ko nta mahoro Albert Einstein ibyo yavuze nibyo amen imana niyo ntego yo kubaho kwacu ibindi byose ni ibintu bidufasha muri ubuzima ariko ntabwo ari byo ntego yo kubaho rero kuri ibyo Albert Einstein yavuze ukuri amen isi na mahoro ifite ibiri imbere n'imana ibizi rero muri make rero umukristu ngo akwiye kwikomeza mu mwami no mu mbaraga z'inyinshi atari mu byatunze ni wirata ibindi atari umwami wowe ufite ikibazo umunyamaboko ntiyarateye amaboko ye umunyabwenge ntiyarateye ubwenge bwe umutunzi ntiyarate ubutunzi bwe uko niko Imana ivuga ngo wirata yirate ko yamenye igihe Uwiteka Nyiringabo kumenya Imana niko kwirata nyakuri Imana ishimwe kuko ubuzima burabitwereka mu buryo bwose komeza rero mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza mukwesa inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro ubiteguza kandi ikigeretse kuri byose mutware kwizera nk'ingabo ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yakumuriro mwakira agakiza kab'ingofero mwakire n'inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana musengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso musabira abera bose amen umutwe w'ibyo turi bu
tuba turiga ubu kuko twari muri introduction équiper l'église en vue du combat spirituel équiper l'église en vue du combat spirituel pubaka ubwo ntago twabona traduction littérale nikunda pubaka itorero ubw'intambara y'umwuka pubaka itorero ubw'intambara y'umwuka pubaka itorero kubw'intambara y'umwuka équiper l'église en vue du combat spirituel. Nibijyanye à 100% ariko niko byumva. OK. Twarize ko hariho inzugi zo buryo bw'umwuka. Twarize ko hariho inzugi zo buryo bw'umwuka. Twabonye ibisobanuro bitandukanye by'inzugi. Babonye uburyo butatu bw'inzugi murabyibuka amen la porte de la connaissance de Dieu urugi tujya rukinguri rukinguka kugira ngo twinjire mu kumenya imana bakabiniki la porte du service de l'évangile urugi tuganisha mu mirimo y'ubwami et la porte de bénédiction urugi tuganisha mu migisha iyo twize amen ubu tubasha kureba rero inzugi mu bisobanuro byazo mu bijyanye n'intambara y'umwuka les portes par rapport au combat spirituel rero imiryango nkuko muzi ko mu bisanzwe urugi nubwo abantu binjiramo bagasohokeramo entrée sortie n'izo nzugi zo mu mwuka nazo niko zimeze murabona par exemple mu rugero igihe Abrahamu yatumye umugaragu we ukuriye abandi ngo agiye mu gihugu yaturutsemo kugira ngo ashake umukazana umugore wa Isaka agezeyo amaze kubona Rebeka aribyo abavandimwe ba Rebeka bavuze katubisome baza kumva amagambo itangiriro 24:60 itangiriro bifuriza Rebeka umugisha baramubwira bati mushiki wacu uzabe nyirakuruza w'abantu inzovu 1000 urubyaro rwawe ruzahindure amarembo y'abanzi barwo amen kubera iki mu byo bamwifurije amen il bénir Rebecca et lui dire ô notre sœur puisses-tu devenir des milliers de myriades et que ta postérité possède la porte de ses ennemis nuvuga ngo muri kiriya gihe cya kera muri abihugu byo muri Moyen-Orient Middle East bari bazi icyo irembo rivuga amen haleluya muri icyo gihe cya kera aho imigi yubakwaga n'inkike buri mugi wagiraga amarembo amarembo rero yari afite ibisobanuro byo mu buryo burenze fizike burenze irembo abantu binjira bagasohoka abakuru mudugudu bahoraga bicara ku marembo niko biritubwira na Loti giye yageragaza Sodoma hariya ngo nawe baramwakiriye nakazaje yicara ku marembo donc les anciens de la ville étaient toujours assis aux portes de la ville nuvuga ngo ku marembo niho habaga ahantu baganira iby'ubuzima bw'umugi n'imyanzuro niho yafatwaga c'était un lieu de décision nuvuga ngo abakuru mudugudu wabaga hehe ku marembo muri uka mu migani iyo yavuze umugore mwiza umuntu amuhabwa n'Imana mu mirimo imuranga ngo umugabo we azubahwa mu makuma marembo murumva nuvuga ngo iyo umuntu
afite umugabo wicira ku marembo uwo mugore abafite ishe ishema uvuga ngo niho abakuru bicaraga Imana ishimwe none abavandimwe ba Rebeka bari baramusezera kugira ngo umugabo wa Aburahamu mujya amujyane aza mushikirize uza umugabo we ariwe Isaka mu magambo bamubwiye umugisha bavuze iki tusubiremo 26 bifuriza Rebeka umugisha baramubwira bati mushiki wacu uzabe nyirakuruza abantu inzovu 1,000 urubyaro rwawe ruzahindure amarembo y'abanzi barwo amen urubyaro rwawe bamwifurije kuzororoka hanyuma ngo urubyaro rwe ruzahindura amarembo y'abanzi barwo que ta postérité possède les portes de ses ennemis kandi ibyo byarabaye kubera iki kubera yuko mu masezerano ya Aburahamu harimo n'iyo sezerano nusoma itangiriro 22 Imana ibwira Aburahamu 15:18 maze marayika w'Uwiteka arongera ahamagara Aburahamu ari mu ijuru aramubwira ati ndirahiye niko Uwiteka avuga ubwo ugenjeje utyo ntunyime umwana wawe w'ikinege yuko no kuguha umugisha nzaguha umugisha no kugwiza nzagwiza urubyaro rwawe ruhane n'inyenyeri zo mu ijuru kandi ruhane n'umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja kandi ruzahindura amarembo y'ababisha barwo amen amen nuvuga ngo Aburahamu ibyo yabwiwe n'Imana nibyo abavandimwe ba Rebeka bamwifurije haleluya kandi ibyo rero byarasojwe muri Kristo uko Paulo avuga ngo Kristo niwe rubyaro rwa Aburahamu rwavugaga nuvuga ngo ni Kristo yaje gusohoza iryo sezerano ryo kugira ngo amarembo y'ikuzimu ntagire ubutware ku rubyaro rwa Aburahamu Kristo niwe urubyaro rwa Aburahamu nubwo ari Imana ya Aburahamu ariko mu buhanuzi itwa urubyaro rwa Aburahamu mu buryo bw'umubiri Kristo ni urubyaro rwa Aburahamu ariko mu buryo bw'umwuka ni umwami wa Aburahamu uko Yesu yabwiye abo mu gihe cye Abayuda ngo Aburahamu atarabaho ndiho nubwo ngo Yesu niwe umwami wa Aburahamu ariko mu buryo bw'umwami w'Imana yaje kuba umwana urubyaro rwa Aburahamu iro bifite ibisobanuro bikomeye kuyo kumenya we mu Kristo iri jambo ngo urubyaro rwawe sibyo amen luze ukira marembo y'abanzi cyangwa ruzanesha cyangwa ruzagira ubutware ku marembo y'abanzi bifite ingaruka bikomeye mu kwizera kwacu ariko rero abakristo benshi bari muri ignorance ntibashaka kwiga kuko bumva yuko iby'umubiri gusa nibyo bakeneye kumenya kuko bibaha avantage dans l'immédiat bibaha avantage yifatika kuka ako kanya nka yasani ya Esau ntashaka ibyati ibitinda arashaka ibyo ako kanya abakristo benshi bameze rero nka Esau bo ibintu byose bitabaha inyungu ako kanya ntibashaka kubyimplikamo niyo mpamvu ibintu by'Imana bagira secondaire mwabyumvise iyo bamaze kurangiza ibindi bibazo okay n'iby'Imana tubifateho gake nabyo wabivise ariko niba amenye ko la source y'ibintu byose ni Imana Imana ishimwe haleluya banzi Imana ibindi byose bizatungana ariko nubanzi ibindi uzamera nka Elon Musk wabivise amen c'est ça ce sont des risques du diable n'uburiganya bwa satani arabeshya abantu ayibise tuye mu Galatia 3 Paulo arahamya ko Kristo niwe uwo rubyaro ruvugwa 16 Galatia 16 Nuko rero ibyasezeranijwe Aburahamu n'urubyaro rwe
Nyamara Imana ntirakavuga iti imbyaro nko kuvuga benshi, ahubwo iti ni urubyaro rwawe nko kuvuga umwe ari we Kristo. Amen. Twavuze kubaka itorero kubw'intambara y'umwuka. Kubera iki? Kubera yuko itorero riri mu ntambara y'umwuka. Batubwiye mu Efeso 6:6 10 ngo mukomere mu mwami, ibisigaye mukomere mu mwami n'ubushobozi bwe bwinshi, kwa bo turwana nabo saba inyama n'amaraso. 12 turwana n'abande? Mumve abanzi bacu abaribo, ari bihuriye n'amarembo n'imiryango tu turavuga. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Amen. Amen. Ni ukuvuga ngo rero iyi si ntabwo igizwe gusa n'ibitubona n'amaso yacu, hariho indi si na iturimo yo mu rwego rw'umwuka. Iyo rero ntabwo tuyibonesha amaso y'umubiri, ariko imirimo yayo iraboneka. Iyo ubonye abapfumu bari barakora ubupfumu, iyo ni manifestation iyo si. Nigaragaza iyo si Bibiliya ivuga hano. Isi y'abadayimoni. Iyo ubonye abantu bari baragenda gushikisha abantu, iyo ubona abantu bakora ibintu bya vodu, cyane muri Afurika y'Iburengerazuba, ayita les pratiques de vodu, iyo ubonye abantu bakora imirimo ya okiritisme, satanisme, ibyo bintu byose by'imyuka, ni ukuvuga ngo iriya si irahari. Bibiliya ivuga. Imana ishimwe. Hariho isi y'umwuka irimo ibiremwa by'umwuka byavumwe, Satani n'abamarayika b'umwijima n'imyuka mibi y'ubwo bwose. Hanyuma hakaba ariho n'abamarayika b'Imana muri iyo si y'umwuka. Noneho itorero bibitubwira ko abanzi baryo ntabwo ari abantu b'inyama n'amaraso. Abanzi baryo ni ibiremwa by'umwuka. Bivuga ngo Kristo yaje guhishura ibyari byarahishwe. Kristo yaje gukuraho rido kugira ngo abavutse ubwa kabiri ko kwizera ubutumwa bwiza bwe bahumuka amaso, babone ibyo umuntu usanzwe w'inyama n'amaraso atabasha kubona. Presence ya Kristo muri isi niyo yazanye manifestation yo isi y'umwuka. Imana ihabwe icyubahiro. Kuko yarinjiraga mu mudugudu amadayimoni akigaragaza. Kubera ko presence ya Yesu yari presence y'umwuka w'Imana mu muzuzo muri plenitude, bigatuma rero imyuka mibi ahiri hose nishobora kuhisha. Impamvu Yesu avuga ngo yaraje, je suis venu révéler les choses qui étaient cachées dès la fondation du monde. Naje guhishura ibyari birahishwe kuva isiki ikiremwa. Iyo utari muri Yesu Kristo neza, ushobora kwibaza ngo isi y'umwuka n'amagambo ntabwo ibaho. Wayubise muri bukarimwe Yesu Kristo yinjiye mu sinagogi kandi sinagogi yari imaze imyaka myinshi, ariko uwo munsi igihe yinjiragamo dayimoni irigaragaza ngo durihe Yesu w'i Nazareti uje kutwikira urupfu rubi igihe kitaragera. Nkuvuga ngo amadayimoni yari ahari, ariko nta na kimwe cyayagaragazaga muri iyo sinagogi, kuko hari gusa idini. Presence ya Yesu niyo igaragaza presence ya Satani. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Nushaka kumenya abadayimoni ko bariho, gendera muri Yesu neza uzababona. Imana ishimwe. Haleluya. None batubwiye ngo abo turwana nabo saba inyama n'amaraso, babatubwiye niyo bita l'hierarchie du monde démoniaque. Hari inzego, hari inzego, hari abamarayika bakomeye, abo hagati, aboroheje, n'imyuka mibi yindi iri munsi y'ubwo butware. Vuga ngo c'est un monde gigantesque très organisé. Ni isi ikomeye y'abadayimoni, bien sûr ntabwo ikomeye kurusha Imana, sibyo? Ariko ni isi nayo ifite imbaraga zayo, kuko Bibiliya itubwira ko Yesu ubwe aravuga ko Satani nawe afite imbaraga yamuhaye.
ariko urumva ko imbaraga zikiremwa nauriye n'imbaraga ziyakiremye. Imana ishimwe. Amen. Yesu ari amagambo yavuze muri Mateyo 16:13 werekumwa 17:18-19. Yesu aramusubiza ati, urahirwa Simoni wa Yona, uko umubiri n'amaraso atari byo byabiguhishuriye, ahubwo ni Data wo mu ijuru. Nanjye ndakubwira nti uri Petero, kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Niwumva se? Uri umwuka w'Imana, umwuka wa Data yinjiye muri Petero Simoni ayishura Yesu wa uwariwe. Uri Kristo, umwana w'Imana nzima. Aramubwira ati, wowe uri Petero, uri Kefa, uri ibuye. Ariko amagambo uvuze Kristo, umwana w'Imana nzima, ni urutare. Amen, haleluya. Kuri urwo rutare nzubakaho itorero ryanjye, amarembo y'ikuzimu ntabwo azarishobora. Haleluya. Amen. Kubera iki Yesu agaruye ijambo amarembo y'ikuzimu? Nahandi se mwayasomye? Imana yabwiye Aburahamu ngo urubyaro rwa ruzahindura amarembo y'ababisha babi. Abavandimwe ba Rebeka bamusweta gute? Bamwifuriza iki? Kuzabyara akororoka, amahanga akava mu nda ye, hanyuma urubyaro rwe rugahindura amarembo yabanza. None Yesu aravuga ngo azubaka itorero rye ku rutare, ya marembo nyine yavuze kuva mu isezerano rya kera, ngo ntabwo azarishobora. Tugiye kumenya rero ni ibiki ayo marembo, ni iki by'ukuri. Amen. Yamubwiye ngo Simoni mwene Yona, uri Petros, uri ibuye. Kuri Petra, urutare, nzubakaho itorero ryanjye. Petero ni Petros mu Kigiriki. Amen. Kefa. Sefas. Ariko magambo yatuye uri Kristo, umwana w'Imana nzima, ayo magambo uriya yatuye, uriya yishuriwe, we ni Petra, ni urutare. Ariko uw'Imana yanyujijemo iryo yishurirwa, we ni Petros, nibuye. Ntabwo ari itorero ryubatswe kuri Petero uriya Simoni mwene Yona, ryubatswe kuri uriya Petero yayishuye mu mwuka wera, ariwe Yesu Kristo. Yesu niwe Petra, niwe itorero rye ryubatsweho. Imana ihabwe icyubahiro. Nimba utarubizi rero, wubatse kuri Petra, wubatse ku rutare rutanyeganyega, le rocher des siècles. Alleluia, the rock of ages. None amarembo ni symbole ya pouvoir, symbole y'ubutware cyangwa ubushobozi. Murabizi, twarabasobanuye kenshi ko Bibiliya iratandukanya autorité, puissance. Murabyibuka? Ntabwo tujya muri ibyo. Muribuka dynamis, sibyo? Energia, exousia, sibyo? Puissance, autorité, ibyo twarabyize. Rero dufate pouvoir mu buryo bw'ubushobozi, ubushobozi bwa Satani, ubushobozi bw'ikuzimu, ngo ntabwo buzashobora itorero rya Kristo. Rero mu buzima bwacu tuke kumenya ko hariho amarembo y'umwuka, kandi ayo marembo ashobora gukingwa cyangwa agakingurwa. Imana ishobora kuyakinga cyangwa ikayakingura, kuko twabibonye, na Satani ashobora gukinga agakingura amarembo ye. Amen. Satani yakinguye amarembo abashaka iki?
abashaka ibintu bibiri posséder gufata umuntu akamugira imbata ye akamugira akamwambura faculty Imana yamuhaye umubiri we akawufata akawukoresha niyo bita possession cyangwa tourmenter influencer akamubabaza akajya amukoresha ariko atari muri we. Satani ashobora kuba mu muntu akamufata ijana ku ijana nkuri ya mugabo yabaga mu bituro wa mugabo yabaga mu bituro uri yari mu region yari mu gitero uri yari possédé. Satani yamwambuye ubwenge bwose, sibyo? Harabandi rero adaposeda atambura ubwenge ahubwo arabinfluensa de l'extérieur ari hanze ariko akabakoresha. Iyo ni influence cyangwa akaba tourmenta ari hanze cyangwa ari ndani. Tourmenta ni kuvuga akakubuza amahoro akakubuza amahwemo. Uriya mugabo rero wabaga hariya mu bituro, amen, irembo ryari iki rikinguye, Satani arinjira. Hari impamvu Satani yabonye irembo rikinguye, mwabibisi? Satani ntabwo apfa kwinjira. Iyo uvuze Satani ntabwo ari Lucifer himself, uko we n'umwami w'isi, sibyo? N'umutware, ndavuga abadayimoni be binjira ruko irembo rikinguye. Tubaza kubibona, dufate urugero rw'uriya mugabo w'umunyagadareni, sibyo? Matayo nako Mariko 6:6 umurongo wa mbere ugeze ku murongo wa 20. Reka tuyigore dusome imirongo yose, iyi story yose tuyisome. Bafata hakurya y'inyanja mu gihugu cy'Abagadareni. Yomotse uwo mwanya umuntu utewe na dayimoni ava mu mva aramusanganira. Yabaga mu mva ntawari ukibona icyo ashobora kumubohesha naho waba umunyururu, kuko kenshi bamubohesheje ingoyi y'amaguru n'iminyururu y'amaboko, maze ingoyi akayicagagura n'iminyururu akayivunagura, ntihagira umuntu ubasha kumuhosha. Iteka ryose ku manywa na nijoro yahoraga mu mva no ku misozi asakurizayo yikebesha amabuye. Abonye Yesu akiri kure arirukanka aramupfukamira ataka ijwi rirenga ati, duhuriye he Yesu mwana w'Imana isumba byose? Nkurahirije Imana ntunyice urupfu n'agashinyaguro. Kuko yari amubwiye ati, dayimoni we muvemo. Aramubaza ati, witwa nde? Undi ati, ingabo niryo zina ryanjye kuko turi benshi. Aramwinginga cyane ngo atabirukana muri icyo gihugu. Kuri uwo musozi hari umugana w'ingurube nyinshi zirisha, nuko baramwinginga bati, twohereze muri ziriya ngurube tuzinjiremo. Arabakundira, abadayimoni bamuvuyemo binjira muri izo ngurube, umugana wirukira ku gacuri zisuka mu nyanja zihotorwa n'amazi zari nk'ibihumbi bibiri. Abungeri bazo barahunga babibwira abo mu mudugudu n'abo mu ngo baza kureba uko bibaye. Bageze aho Yesu ari basanga uwari utewe n'ingabo z'abadayimoni yicaye yambaye afite ubwenge nk'abandi, baratinya. Ababonye ibyabaye kuri uwo muntu n'ingurube babitekerereza abandi, bahera ko baramwinginga ngo ave mu gihugu cyabo. Acikira mu bwato wa muntu wari utewe n'abadayimoni aramwinginga ngo bajyane, ariko ntiyamukundira, ahubwo aramubwira ati, witahire ujye mu banyu ubabwire iby'Imana igukoreye byose n'uko ikubabariye. Aragenda atangira kwamamaza
i Dekapoli ibyo Yesu yamukoreye byose abantu bose barumirwa amen amen ari umukurikire neza onge simera murongo wa mbere mumve iyo ntara ko yitwa ni ntara iri hakurya inyanja ya Galilaya hakuno turazi umugi yitwa Capernaum hakurya umaze kwambuka numugi wa Gadareni bafata hakurya y'inyanja mu gihugu cy'abagadareni okay mu gihugu cy'abagadareni mwayumvise mu gihugu cy'abagadareni uvuga ngo nimba iyi ari inyanja y'i Galilaya no dufata umugi tuzi Capernaum niyo Petero yabaga n'inzu ya Petero hakurya hano ni intara y'abagadareni mwayumvise Yesu rero avuye Capernaum agiye arambutse n'ubwato n'abigishwa be bageze mu ntara y'abagadareni noneho hariho ibituro hariho irimbi mu irimbi rero hari umugabo yabagayo none ari umuntu w'amarimbi ariko muri iyi minsi hari ibihugu bimwe na bimwe w'abantu kubera kuburaho baba bagiye kuba amarimbi nko muri Amerika du Sud cyangwa muri ibihugu bya Indonesia abantu bajya mu marimbi yari amarimbi yubakwa sorte ya mozole bubaka nk'akazu sibyo bakubaka inzu n'abantu babakire bubatse inzu bakagira kavu familial abo bazagenda babika amasanduku y'uwo muryango uko bagenda bapfa none ko abantu rero umujyi wagiye ukura none bakabura abakene bakabura abo baba bagiye kuba mu marimbi irimbi niba ikayitewe inzu umuryango ukaba mu nzu mu irimbi hari mumva n'inzu iyo rimbi wesakaye arimo espace ndani noneho bagashyiraho umuryango bakaba mu irimbi ariko kiriya gihe nta bantu babaga mu irimbi irimbi ni ahantu habapfuye kandi mu Bayuda irimbi ni ahantu ahumanye mu mico yabo wa mugabo rero irembo nangwa urugi rw'ubuzima bwe niba ari rumwe niba ari zingahe byari bikinguye dayimoni iri zirinjira dayimoni 600 regiono kuko regiono abasirikare wa Roma n'abasirikare 600 regiono imwe none Yesu yabaze ngo urinde gende igitero ndi regiono ni ukuvuga ngo dayimoni 600 bari bamufashe urumva rero bamutwaye ubwenge bamuvana rero mu bantu bamujyana mu marimbi niho yabaga ngo mu buryo nta muntu ashobora kumuboha n'iminyururu yarayicaga ngo abiwabo bagerageje kugira ngo bamugumane ariko bamuhambire wenda hazagiraho akira arabana arananira akavutagura iminyururu yose akayica ngo yagendaga yikibagura ku bitare biraho yibiraga rero mu marimbi abadayimoni n'imyuka ihumanye uretse abamarayika w'umwijima ndavuga abadayimoni imyuka ihumanye ariyo bita mu gifaransa les entités spirituelles ntabwo zigira amahoro zitari incarné mu kintu donc c'est les esprits n'aiment pas vivre désincarné donc iyo myuka ibishaka icyo yinjiramo ikabamo izo esprit iyo myuka ishobora kuba mu muntu ishobora kuba mu binyabuzima byose vegetation ibimera ishobora kuba no mu nyamaswa mwabibise bivuga ngo imyuka ihumanye ntikunda kuba gutyo gusa ibishaka kwinjira ahantu ibishaka kuba mu muntu mu biti vegetation cyangwa munyamaswa na niyo mpamvu Yesu yavuze ngo iyo umwuka uhumanye uvuye mu muntu
nguragenda ushakisha aho urukiruka habura ngiyo daimon ivuye mu muntu igenda ishakishaho irukirika habura none ikagaruka kurunguruka ngo muri yanzu yayo yavuyemo bivuga ngo mu muntu ngo yasanga ikuwiteguye neza igahita igenda igamagara abandi ba daimoni barindwi bayirusha ububi bagahita binjira kubera ko ibinjiye ku irembo rakinguye urugira kinguye mwibisi bamara kwinjira noneho ngo bakamuboha neza ngo ibya nyuma by'uwo muntu birusha ibya mbere gukomera mumva ijambo bakinjira binjira banyuzeho mu irembo mu rugi rubaruki kinguye nizanzugize mu buryo bw'umwuka amen katuwasomeye kugira ngo tugendane n'ibyanditswe byera kuko benshi badadukurikira wenda batazi na bibiliya sibyo bamenye ko tutari turaca imigani ku manywa y'ihangu Mateo 12 43 tugeze kuri 45 umugabekazi w'igihugu cy'ikusi 12 Mateo 43 Daimoni yavuye mu muntu anyura ahadafite amazi ashaka uburuhukiro akabubura akavuga ati reka nsubire mu nzu yanjye navuyemo yagerayo agasanga irimo ubusa ikubuwe iteguwe niko kugenda akazana abandi badayimoni barindwi bamurusha kuba babi bakinjira bakabamo ibyo hanyuma by'uwo muntu bikarusha ibya mbere kuba bibi niko bizaba kubiki gihe kibi amen amen none mumva ko daimoni inezerwa kuba mu mwuka gusa ibishaka kuba donc l'esprit impur a besoin de s'incarner dans un corps nous voyons que daimoni ibishaka kuba mu muntu muri vegetation mu bimera ibiti cyangwa mu nyamaswa donc il n'a pas de repos itari incarné ikwiye kwinjira ahantu hano rero ubuzima bw'umuntu Yesu yabwise inzu iyo da imuntu yari murimo ngo ni inzu nayo ntagunyura ku mabati unyura ku muryango hari imiryango rero spirituel mu buzima bwawe Imana ishimwe amen ariko reka dusome umviriza kubera iki rya daimoni yagarutse ngo yarungurutse isanga hakuye kubera iki se yagarutse turaza kubibona n'amaprincipe spirituel mumenye umutwe uri songera umunsi se equiper l'église en vue du combat spirituel tuyo turabaha ubumenyi bw'imana mumenye ukuntu murwanya intambara z'umwuka Imana ishimwe Umviriza. Icyatumye daimoni yinjira, icyatumye iriya rembo rikingurwa, daimoni ikinjira mu muntu, amen, iyo yirukanywe mu izina rya Yesu, hanyuma icyakinguye rya rembo nigikemuke, ni ngombwa izagaruka. Kuko hari impamvu iryo rembo rirangaye. Ntabwo bikwiriye gusa kwirukana daimoni mu muntu hakwiye no kugenda kugezaho hamenyekana impamvu rya rembo ryakingutse kugira ngo rikingwe niritakingwa izagaruka na nibyo Imana itubwira muri Yesaya mwagurike Yesaya 28:6b kandi abantu be azababera imbaraga banesha urugamba rugeze mu marembo amen umviriza un esprit de justice pour celui qui est assis au siège de la justice et une force pour ceux qui repoussent l'ennemi jusqu'à ses portées nuvuga ngo nukwirukanza umwanzi umviriza iyo turi turarwana intambara yo mu mwuka maze kumva yuko ufite amarembo abafite umudugudu uteka amarembo y'umudugudu afite ibiri umudugudu byose
mwabivise ufite umudugudu afite iri umudugudu byo byose celui qui a les portes contrôle la ville ano turiho mu midugudu ya kera muri yabihugu mwabivise hano baratubwira ko imana izatanga imbaraga ku bantu bayo birukane abanzi babageze ku marembo kubereke ku marembo kuko bari abanzi mu kwinjira mu mudugudu ngo bawufate banyuze marembo rero ntabwo ari kubirukana gusa mu mudugudu bakwiye kwirukanwa bageza ku marembo ni kuvuga iki nduvuga ngo nukwirukana umwanzi daimoni ikirukanwa anyuma tukamenya rira rembo yanyuzemo impamvu yari nyuzemo kugira ngo rikingwe burundu nizongere kugaruka bibise iyo iyo twirukanye daimoni daimoni ndakwirukanye gutya mwayumvise bikarangiriraho tuba twirukanye mu mudugudu ariko nabo twagejeje mu marembo tukwiye kugeza aho tumenya yanyuze he byajigende gute niye mpamvu idaimoni yinjiye hariya hano n'uri ya muntu kugira ngo imugirire nabi nuvuga ngo rero muri komba spirituelle mu ntambara y'umwuka w'itorero tukwiye kumenya ko umwanzi twamwirukanye mu nzu ni hehe hano mu buzima bw'abantu tukamugeza hehe ku marembo ni hehe niho uwo mwanzi yinjiriye aho rero tukwiye kumenya ni gute yinjiye ku marembo kukinji donc il faut chasser l'ennemi jusqu'aux portes ça veut dire jusqu'à ce qu'on connaisse les causes tukwiye kumenya les causes tukwiye kumenya impamvu ya daimoni yinji amen uriya muntu afite daimoni y'ubusambanyi se daimoni y'ubusambanyi muzi ko ari imiryango yibasirwa na daimoni y'ubusambanyi mwari mubizi ibyo cyangwa daimoni y'ubusinzi ni ukumenya ese wowe urabusanzwe daimoni y'ubusambanyi turakwirukanye tuwukanye niwe birahagije tukwiye kumugeza ku marembo ngo tumenye impamvu yinjiye ukamenya le cause bitabaye bityo ngo izagenda ishake izindi izirindwi zishuwe bubi baze bibere muri iyo nzu ubuziraherezo dusome mariko ariko ikindi nshaka kubereka mariko 9 amen 25 hano hari ikintu très intéressant ama turafata umwanya wo gusenga ariko mbere yuko rehema ntabwo nabona kuvuga ngo salama ni rehema mbere yuko dusenga nashaka umenye ngo ubuzima bwawe bufite inzugi z'umwuka bite amarembo yo mu mwuka sibyo amarembo imana ishobora gukingura twarayabonye ejo hariho n'amarembo satani akingura bayise kugira ngo yinjire ntabwo apfa kwinjira satani amarembo aba akinguwe oke none mwumvise ko iyo umuntu asengeye bakagira deliverance akabohoka bakwiye gusa kumusengera bakamuderivura bakwiye kugeza umwanzi ku marembo bivuga ngo bakwiye kumenya ko cause yatumye uwo mwanzi yinjira ngo imana izaduha imbaraga zo kwirukana umwanzi tumugeze ku marembo ngo tumugezeho tumenye impamvu yinjiye somaliya rero mumve ni umwana yesu yabohoye yakijije uyu ni umwana mwe de 12 ans yesu abonye iryo teraniro ry'abantu rimushikiye Yesu abonye iryo teraniro ry'abantu rimushikiye biruka acyaha somanesa buruwa Yesu abonye iryo teraniro ry'abantu rimushikiye biruka acyaha daimoni ati yewe daimoni utavuga kandi utumva ndagutegetse muvemo ntukamugaruke mukundi amen amuvemo nde amfete usomye nuzeye yari umwana sort de cet enfant yari umwana yari daimoni yikiraga kandi itumva rehema tangira hariya
kumurongo wa 14 niho tuzakumva neza. Ugeze ku murongo wa 15. Bageze aho abigishwa be bari babona iteraniro ry'abantu ribakikije n'abanditsi bajya impaka nabo. Uwo mwanya abantu bamubonye baratangara cyane, barirukanka baramusanganira baramuramutsa. Arababaza ati, mwabagishaga impaka z'ibiki? Umwe muri bo aramusubiza ati, mwigisha, nkuzaniye umwana wanjye utewe na dayimoni. N'umwana wayuvise wavuze ko ari umwana aho amusanze hose, iyo amufashe amutura hasi akamubirisha ifuro, akamuhekenyesha amenyo, akamugagaza. Mbwira abigishwa bawe ngo bamwirukane, ntibabishobora. Arabasubiza ati, yemwe bantu b'iki gihe batizera, nzageza he kubana namwe? Nzabihanganira kugeza ryari? Nimumunzanire. Baramumuzanira. Dayimoni abonye Yesu atigisa uwo mwana cyane, aragwa arigaragura abirifuro. Yesu abaza se ati, yafashwe ryari? Aramusubiza ati, yafashwa akiri umwana. Kenshi cyane amuta mu muriro cyangwa mu mazi ngo amwice. Ariko niba ubishobora, tugirira imbabazi udutabare. Yesu aramubwira ati, uvuze ngo niba mbishobora, byose bishobokera uwizeye. Uwo mwanya se w'uwo mwana avuga cyane ati, ndizeye, nkiza kutizera. Yesu abonye iryo teraniro ry'abantu rimushikiye biruka acyaha dayimoni ati, yewe dayimoni utavuga kandi umviriza icyo Yesu yabwiye dayimoni, umvize neza kandi utumva. Yewe subiramo uko yabwiye dayimoni. Yewe dayimoni utavuga kandi utumva, ndagutegetse muvemo, ntukamugaruke mukundi. Amen. Hano hari ikibazo. Nabwo ari ikibazo komiteri. Umviriza. Ku muntu mukuru, umviriza. Yesu aravuga ngo dayimoni muvemo. Full stop. Dayimoni kamuvamo. Ariko kuri uyu mwana yavuze ngo dayimoni utumva kandi utavuga, esprit sourd et muet, sort de cet enfant et n'y revient plus jamais. So va muvemo, ntukamugarukemo ukundi. Kubera iki Yesu atabwira umuntu mukuru dayimoni iri muri we ngo muvemo, ntukamugarukemo ukundi? Ariko akabwira dayimoni yari muri ya mwana moins de 12 ans, muvemo, ntuzagaruke. Kubera iki? Nuko uri ya mwana, amen, iriya dayimoni aho yanyuze, uriya mwana wari responsable rya rembo ryari rangaye. Nivuga ngo we rero ntabyo yakemura, ameze nka marayika. Ariko uriya muntu mukuru afite responsibility yuko Yesu namukiza iyo dayimoni, akwiye gusubira ku mizi akamenya impamvu rya rembo ryakinguye. Ariko uriya mwana rero ibyo wayagakoze ko ari umwana, Yesu yabimukoreye. Dayimoni ndakutegetse vumvemo, ntuzongaruka. Nivuga ngo Yesu iyo dayimoni arayirukanye mu mudugudu, ayigeze kuma ku irembo, ayisoye no ku irembo, ahisaki akinga ntizamugarukemo. Ese murabyumva ibi? Niyo mpamvu nababwiye ngo isomo ry'uno munsi c'est équiper l'église en vue du combat spirituel. Nubwira ngo umuntu wese amenye, abe conscient, abe aware, amenye intambara mu mwuka ko tuyirwana. Amen. Umuntu mukuru nago Yesu yavuga ngo muvemo, ntuzagaruke kunda. Muvemo kuko hasigaye ro travail, akazi kuri wewe yavuyemo dayimoni. Amenye ese yaje gute kuko ari responsable. Ariko umwana muto Yesu amukoreye byo byose, asohoye dayimoni, amen, kandi akinze n'urugi yanyuzemo mbere nizongere kugaruka. Ariko wowe ayigusohoramo gusa kuri umuntu mukuru, asigaye umenye ukuntu kinga rwa rugi ntiyongere kugaruka. Hari ibintu Yesu akora, ariko hari ibintu twebwe abantu bakuru tukwiye gukora. Imana ihabwe icyubahiro. Nuvamo umudayimoni ukarangara, reka mbahe urugero hanyuma dufate umwanya wo kujya gusenga, sibyo?
Aleluya. Mwaka 90 twari mu gitarane cha Renal Bonke. Ari Bujumbura. Nari mu bantu ekipe yakoranye na Bonke mu gutegura igiterane cye. Noneho ibitangaza byakoretse mu giterane mu gihe Bonke yariho arigisha abwiriza ubutumwa ahagaze igicyo gusengera abarwayi abadayimoni benshi bava mu bantu bataka nkuko bibiri bivuga ibirema biragenda impumyi zirahumuka ipfa amatwi birumva n'ibindi bitangaza byinshi birakoreka ibyo mbabwira mu bimenye ibirema byaricyuye wa baragiye imbago zirasigara zarafashwe zose nk'ubuhamya utugare turasigara ariko cyane cyane icyo gihe zari imbago wanyumvise uko benshi tugari bene baramuzanaga ivuga ngo uwo bazanye yagiye yatashe yijyana uwaje afite imbago yarazise ivuga ngo ibirema rero byaratashe ari bizima ariko benshi muri ibyo birema barukiye mu kabare gufeta murabonye ni Bujumbura byarabaye hanyuma niyo mpamvu abapagani batazi ibyurunda bigishano baravese none se ati umvirize ngo none ko basengera abarwayi bagakira hanyuma kubwira bakarwara ati kanaka yari kirema koko yatashari ari muzima ariko mu nyuma minsi mike yongeye kubikirema kube niba bimenye yuko daimoni Yesu yarayisohoye ariko uriya muntu rero kuko Imana yigeza ku marembo none ukwiye rero kumenya rero iyo rembo ryakingutse gute kubera iyo mpamvu kugira ngo wowe uri kinge mu izina rya Yesu Imana ihabwe icyubahiro abo rero daimoni zarabavuyemo amarembo aguma akinguye bigira mu minsi mukuru baratumirije baranywa barasinda za daimoni ziraga zagaruka none ntihazimwe ahubwo haza faucet nyinshi abisi rero ntibabizi ngo abantu barakira ubwira barwara mukwiye kumenya ibi bintu amen ariko iyo ari umwana muto Yesu ayitegera gute ahita asura daimoni akakingana n'urugi kuko umwana yo travail ntabwo ariye ni Yesu yirangiza Imana yabwe icyubahiro amen iyi ni principe spirituel mukwiye kumenya ibiro byarabaye rero umva ko na mama avuze ngo ni Bukavu mu biterane ko byagenze abantu bagakira bakagenda iwabo hose bakabona yuko ari bazima bugacya bakugira bakarwara ntibabizi ni principe spirituel dufate rero mwere umaze kubimenya sibyo nimwumva umuntu yakize hanyuma kongera akarwara umenye impamvu ni kuvuga ngo daimoni yari inyuma y'icyo kibazo yaragiye ariko irembo ryakomeje kuba rikinguye dufate minota 10 buri muntu wese atekereze ku marembo ashobora kuba akinguye mu buzima bwe uramenya gute no kureba wowe behavior yawe comportement yawe nimba ari ibintu byose ibi ntago bi normal ibi ntago bijyanye n'umuntu uki kijije umenye ko ari irembo rifunguye ushokuru kijwe ariko ufite colère imwe ya hatar c'est pas normal ari irembo ri kinguye cyangwa hari daimoni y'ubusambanyi n'ugukijijwe ugumusitaraguringa n'icyo kibazo uzi ko ari ibyaha ukabyijugunya bikagebwa murabibona inzozi zidashira z'ubusambanyi ibitekerezo hari irembo rifunguye wabizi amarembo ni menshi reba ubuzima bwawe parapoje ijambo ry'imana wabivuze iyi bintu iyi comportement iyi myitwarire iyi behavior ntijyanye n'umwana w'imana hari ikibazo gihari hari irembo rifunguye wabizi ushobora kuba umukristu ukazakomeza kuba mu ntambara yo kurwana n'ibintu bitava mu nzira comportement itava mu nzira imyitwarire idahwitse se none wagakiza se bite agakiza ni reyel ariko hariho za principe yo kumenya hari amahame yawe amen aleluya uburakari umujinya murandura nzuzi ni daimoni kurakara se normal ko tufite emotion biravuga ngo nurakara izuba nirirenge ukirakaye
ariko hari uburakari none bukora amadega. Ubwo niki? Nida daimoni yo kumenya irembo yo daimoni yanyuzemo. Hari ingeso zitava itakuvaho, izo ngeso ziragutumanta. Ukora amaze kumenya ijambo ry'Imana waviriwe n'umucyo, urabizi ko ibi atari byo, ariko urarwana nabyo nibive mu nzira, sibyo? Hari amarembo. Ibi nago biriho gusa abana bato n'abasore n'abantu bakuze, amarembo yadafunze biba ari ikibazo. Iminota 10 ugende usuzume amarembo ashobora kuba akinguye mu buzima bwawe. Amen. Amasoni akabi akabije, ntabyo uri ko bimeze, ntabwo ari ikinyabupfura. Daimoni nibyo Pawulo yabwiye Timoteyo. Timoteyo yari timid Alexe, gutinya kure kuburwayi, ntafata ijambo mu bantu kandi ari ngombwa. Pawulo aramubwira ati, Timoteyo mwana wanjye, kwa mwana w'umwuka, ati umenye ko utaha ndamupaka isiyo n'esprit de timidite, nagutwakira umwuka wo guti ugutinya, gutwara umwuka urukundo nimba imbaraga. No, Timoteyo hari porte, hari urugi rwari mu buzima bwe, yarakwiye guki kinga mu izina rya Yesu, kandi yarari kinze kumunya yaje kuvuga butumwa. Nawe bavuga butumwa rero uhagara imbere y'abantu, iyo rembo rikingwe ntabwo yindi mishitsi mabibisi zatinya abantu kubabwira ubuhamya bwa Yesu. Ntaguza abafesinga mu maso babwire ati ni mwihane, kubera iryo rembo rirakinze ryo gukingwa mabibisi. Mwese yisuzume imbere y'Imana.